hayi abakunzi ba wa misitar joyinda tv nk'uko dusanzwe wa makuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyerekeze muri kongo ku bw'umutekano wa arimukeya ndetse bikaba binavugwa ko byanze bikunze ubu uh, hafashwe ingamba zikomeye ndetse eh, perezida y kisekede akaba kugenda ahindura abayobozi rimwe na rimwe ndetse ubu akaba ari kugenda ashyiramo bashyashye ngo akaba ari bo yizeye ibi rero bimaze kuvugwaho kuri uyu munsi bikaba birengeje kamere ndetse abayobozi ba perezida kisekedi ubu bakaba bafite ubwoba ndetse bakaba batameze neza muri bo ko ari ibintu bikomeye cyane ndetse bakaba batangiye kujya bagira inyinya ndetse n'iyo bagiye no ku rugamba kubera ikintu barimo bikanga akenshi ntabwo bakora akazi kabo neza kimwe nk'uko bari kuvuga ati n'ubundi turirukanwa ndetse bikaba na ngombwa ko haje gutangazwa ko mu karere k'ibiyaga bigari ka kivo ya ruguru haje gutangazwa ibintu bitari byiza ko bagiye bakasanga ibyo byinshi cyane ngo birimo abaturage ngo bishe bakabashyiramo rero nk'uko bisanzwe ni abandi ngo basanzwe bakora ububugizi bwa nabi ni, e, ni umutwe witwaje intwaro aribo bita wazarend ndetse bikanavugwa ko ngo aba bantu bamaze kurenza urugero ndetse bakavuga ko ngo iyo bageze mu muru, rugo rw'undi muntu ngo ni amahoro baruha ndetse bashakisha uburyoki baguhitana bataguhitana bakakujyana utwawe ugasigara ubereyeaho rero nk'uko bisanzwe na undi ubagezeho amakuru atari mr joinda nta kijya gihinduka bumwe bw'icyo musabwa no gukora sabuswaibe cyangwa se sabone sheya komenti utibagiwe no gukanda akazogera ubundi tukagenda na gatanu kuri gatanu nk'uko rero aya makuru yakomeje kugenda asohoka ubu ingabo za emu venti turi wana zatangije urugamba rukomeye ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo bafite akanyamuneza gakomeye ndetse kari keza cyane ndetse bikanavugwa ko ngo emu makumyabiri na gatatu yifitiye icyizere ko byanze bikunze ngo izi ndwara ziri kugenda zigurwa uko zizahabwa mu maboko ya emu venti turuwa nta wundi rero watangaje ibingibi ni Patrick mwe nta wundi watangaje ibingibi ni Patrick mwaya kimwe nk'uko akomeje kujya avuganira ubutegetsi bwa kongo rero nkuko byahoze bivugwa na m makumyabii bavuga ko ngo izi ntwaro bari kugenda bagora ngo byanze bikunze zizagenda ziziba za M23 ntabwo ari igitangaza kimwe nkuko ngo izi ngabo zimaze kwigarura ibintu byinshi cyane ndetse zitari zabyo ndetse batigeze bashora n'amafaranga na make na ariko kuri iz'isaha akaba ari umutwe uhagaze neza ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze ngo bagomba kuzagira icyo bakora hasigaye ubundi bakagendana neza mu mucyo rero nk'uko bisanzwe na wundi ubu bageze aho uya makuru ni ngewe kimwe nk'uko mutazigera mumbura kuri iyi televiziyo kimwe nk'uko ngo mu kimwe nk'uko mukomeje kujya mudukurikira ndetse mu kananika yanyu ni byiza kwandika komanteli zanyu aho mutari kumva tubashe kuba kosora hasigaye ubundi hagire igikorwa musanze eee musanze nawe mutemerewe kwandika nko kuri yutube mwakwandikira mwatwandikira kuri puratifomu zacu zose ari tuwita ari tuwita ari insitagaramu ari na facebook aho hose mwaza mwadusanga kimwe nk'uko amazina ari yayandi mr jorinda umwana utarasa amanywe cyane ndetse utarigeze avukana n'icyana kimwe mwenyewe ayandi makuru tugiye kuyakomereza muri kongo aho ubutaka bwa kongo butari kuvuga rumwe n'ubutaka bwa uganda kimwe nk'uko ibi bihugu bitangiye guterana rwaserera vuba ahangaha kimwe nk'uko n'u rwanda nabwo guhatangiye kujya rukozanyaho na congo hashije imyaka ibiri nk'uko rero bisanzwe tubagezaho aya makuru ni gatanu kuri gatanu ndetse tukavuga ko byanze bigunze tugomba kugira icyo dukora kuri mwebwe ayandi makuru tugiye kubagezaho ni ayo kicaza ni ayakicaza ubwo umutekano waho ari mukeya ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze ngo hafatiwe ingamba zikomewe cyane rero mu gihe perezida kisekedi arimo yitegura amatora ndetse bibiri na makumyabiri na gatatu ku itariki na makumyabiri ukuboza bikaba byaraje gutegurwa gusa ubwoba ni bwose kuri kisekedi ndetse bakaba bamuhaye gasopo ko byanze bikunze ngo aragira abaturage nabakeya yabangirika ngo nawe azabibazwa mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi rero reka amakuru yacu tuyakomereze mu gace ka teretwari y'imasisi ndetse bikanavuga ko byanze bikunze ngo abayobozi babo bamwe n'a bamwe ngo bari gendera amajanja ndetse bakanagendera bakanagenda bari kwikanga ko bafite gusezera kuri ubu ubuyobozi ndetse igihe cyabo kitageze bitewe n'impinduka ziri kugenda ziba mu gisirikare cya faridese aho ubu ngubu byatangiye gutangazwa ko byiyanze bikunze ngo uyu mutwe wa faridese ngo ugomba kuzagira igisirikare gikomeye ariko moyize gatumbe agiye ku butegetsi abaperezida bose ba kongo bose uko bagiyeho niko bagenda ngo bavuga ngo ntabwo bajya bakurikiza ibikorwa ahubwo biharira inyungu zawo ndetse bakiharira n'izindi zirenze ubuntu ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko perezida mu mbuto wahoze ayobora iki gihugu cya kongo nuko yaje gutangaza ko byanze bikunze ngo iya makosa kisekedi ngo ari kugenda akora biri kurenza urugero ndetse ko naramuka ngo abyongeye ngo hazafatwe izindi ngamba kimwe nk'uko bamwe na bamwe bakomeje kujya bamugira inama y'ukuntu yabigenza kugira ngo umutekano ze mu gihugu cye ariko ntagire icyabitekereza bikaba na ngombwa ko noneho hakazwa ingamba zikomeye cyane ayandi mateka ayandi mateka ya kongo nk'uko dusanzwe tuyabagezaho nuko ngo noneho emu makumyabiri na gatatu wowe wafashe umwanzuro ahasigaye bikarangira bikarangira emu ihanuye indege ya ya kongo ndetse bikaba gwaserera bikomeye cyane ubu kurizi kuri zisa n'uko ubutaka bwa kongo ndetse perezida akaba amaze gutakaza ibintu byinshi cyane akaba mu ndege icumi n'esheshatu zose zari zaratumijwe mu bihugu bimwe na bimwe bitandukanye ko hamaze kwangirikamo ebyiri izi ebyiri imwe yaje kwangirika bitewe n'uko yari iri gutaratara amakuru irangije igera mu gisirikare cya emubu venti turuwa ako kanya bakibona n'ibigeze batinze ako kanya kubera yuko ko hari abantu babibitseho ibikoresho bimwe na bimwe byarangiye bayishyize hasi ndetse kimwe nk'uko hari abantu benshi cyane byababaje ariko bigezeho bifatirwa umwanzuro rero nta wundi uba uri hano ni misita joyinda umwana utarasa amankwi cyangwa kimwe nk'uko namwe mu dukeneye mwadushaka aho twababwiye ayandi makuru tugiye kuyakomereza mu karere muri yisita afurika aho ingabo za eyarise ubu ziri gucana urwambara ndetse n'ingabo za sadak wakwibaza tise, e, ngo tisenibaramuka babonanye cyangwa se bagakorana bazakorana ugute izi ngabo za aiise zaje gutangaza ko bwe byanze bikunze n'ubwo perezida yavuze ko ng kintu tujya dukora ahubwo niuko eh, ngo aba ari ikintu kigoranye kuri bo kandi ntibagiye tayimuro rero amakuru yacu tuyasoreze hano asigaye bimuzae